is B2 TV show. Twongeye kubaha ikaze rero nshuti bakunzi ba B2 TV show kuri iki kiganiro cy'uyu munsi, kandi mbashimira cyane ko mukomeje kudutera inkunga zo kureba ibi biganiro, mugakora share na subscribe, mugakora n'amakomenti, mukandika mukatubwira uko biba byifashe, uko twitwaye mu kiganiro, topic ikibasigiye, ibyo tuba twagiye tuganiraho, dore ko biba ari byinshi cyane. Tumaze kugira ibiganiro hafi bikabakaba muri 80. Ni ibiganiro byinshi, hari abo byubatse. Reka nshimire bamwe mu bagiye bandika ku biganiro byacu biherutse, twagiye tuvugamo ibijyanye na green card. Kugeza ubu ngubu, ejo bundi rero twakiriye umwana w'imyaka 20 wo kuri iyi season muri uyu mwaka wa 2023-2024, akaba yarageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero muri ibi byumweru bitatu, akaba ari naha turi kumwe, ndetse n'ibinadukundira mu cyumweru gitaha tuzagirana ikiganiro. Nje niwe mwana wa mbere, niwe muntu ufite imyaka mikeya mbashije kumenya wabashije gutsindira green card, akaba yaraje wenyine. Urumva imyaka 20 n'imyaka mikeya cyane. Ahangaha iyo wageze ufite nk'iyo myaka, kubera ko uba wageze mu myaka y'ubukure, uba ushobora gutangira ubuzima bushya, ukaba icyo wifuje cyose uba ushobora kukigeraho, kuko imyaka ye imwemerera kuba yanasubira muri high school y'inaha ngaha akiga, yajya muri kaminuza y'inaha muri college akiga, ashobora kujoininga igisirikare akiga, kuko buriya umuntu muri Amerika waciye muri force yaho aba afite avantage nyinshi, byaba mu kazi abafitemo avantage, kuko hari ibyo agenerwa bindi byiyongera kuba yaraciye mu rwego rwo gucunga umutekano, mu rwego rwa gisirikare cyangwa polisi, muri izi nzego zishinzwe gucunga umutekano. Hari avantage nyinshi rero, byaba mu mashuri, byaba ibi byo bita ngo za mortgage, ibintu byo kugura amazu ku madeni, byose abafitemo avantage. Urumva rero ushobora kuba icyo ushaka, ushobora kuba docteri mu buryo bukoroheye, ukajya uvuruka mu specialiste ku ndwara runaka. Hano rero ibintu nibyo tuba tubabwira ngo nyamuneka amahirwe yawe ntukayapfusha ubusa. Niba uguze bando za internet z'igiceri cy'ijana, ntukazirebeho ibintu bidafite umumaro. Gerageza urebe ibigufitiye akamaro, gerageza urebe amakuru atandukanye. Niba ushobora kwisomera icyongereza ariko n'ikinyarwanda, hari amakuru aba ari ku ma website y'ikinyarwanda ashobora kugufasha. Ni byiza rero, gerageza amahirwe yawe. Tuba tubabwira ngo mwapurayinge green card, si ukuvuga ngo mujye hanze y'igihugu gusa, ahubwo tuba tugira ngo ayo mahirwe ntagucike. Uje ukiga muri ibi bihugu, ukiga neza. Iyo uje ufite ibyangombwa, ushobora kuza ugahita ubona scholarship, ukiga nta nguzanyo ntaki. Ibi warangiza kwiga ugasubira iwacu, ugasubira muri Afurika, ugakorera igihugu, ugakora n'ibindi bikubyarira inyungu, cyangwa se ukanakorera n'ahangaha ukagira ibyo wubaka mu gihugu cyawe. Nabyo ni byiza cyane, kuko nabyo ni umusanzu, kuko abantu twese ntabwo twabona ibyo dukorera icyarimwe, ariko buri wese aba ashobora kugerageza amahirwe rero afite hamwe n'Imana. Ibyo byose birashoboka. Reka rero twanzike ikiganiro cyacu, dufite umutumirwa. Ni umutumirwa ngira ngo si ubwa mbere mu mubonye, noneho ubu ngubu ntabwo twamwita umushyitsi, noneho dushatse kuri B2 TV nk'umunyamuryango twamwita nawe umusangwa mu bandi. Louis, wiriwe neza? Mwiriwe. Icyumweru cyagenze neza? Byari bikaza, akazi kari kenshi ariko kirangiye neza. Florida murakomeye nanone? Turashima. Hano ho hamaze iminsi izuba n'akavura. Mwebwe akavura karahari? Nta mvura ihari, ariko ni imbera byombi, hari gushyuha agakonja gutyo. Aho ni sawa. Hari ahandi bambwiraga muri za Arizona, abati ntabwo ushobora kumara hanze iminota 5, kuko harashyushye cyane ku rwego rwo hejuru. Abantu bafite imodoka zapfuye za AC zazo bafite ibibazo bikomeye. Bagenda hejuru amashati bakuyemo. Amashati bakuyemo ugira ngo bari. Hari ibintu bitaga igitagati. Igitagati urakizi?
igitagata buriya nizo sauna z'ubu ngubu zigezweho. Hari ibintu abantu mu cyaro bubakaga, akubaka ikintu kimeze nk'ikigega akagiha umuryango, noneho hanze agateraho amashyiga, amashyiga urayumva, noneho yashyiraho amashyiga akaba yabumbishije ikibindi kinini, agashyiramo ya miti yasoromye yo mu ishyamba myinshi, imiti yose y'ubwoko bwose, imyanzuranya n'ibiki byose agashyiramo, amababi y'inturusi byose, n'amababi y'inturusi, imiravumba, igikakarubamba, ibyo byose, igishikashye, aho ngaho ndumva nawe urimo neza, n'imibirizi n'umufumbagishi, ibyo byose noneho bagakubitamo muri cya kibindi kinini, noneho bakaba barasize umwanya mu ruhande bashyiramo umuheha munini, umuheha munini cyangwa se umugano, bakawutobora ku buryo ucamo umwuka, noneho agacanira ya nkono yabaga ipfundikiye, noneho wa mwuka ugaca muri wa muheha ukajya imbere muri cya kigega, cya kindi twakita nk'ikigega cyabaga gifunze nyine, wacaga mu muryango wacyo bagahita bafunga ku buryo nta mwuka usohoka, noneho ukajyamo rero wiyambuye. Icyo rero nicyo bitaga igitagata, wajyagamo wishyuye. Hari umukecuru twari duturanye witwaga Nyirabagarura, niba akiriho Imana imukomereza ubuzima, noneho wajyagamo rero ukishyura igiceri cya 50 ku munsi. Yakiraga abantu benshi nibyo cyane, abajyagamo imitwe yarabazunze, baragize gute, abafite inda zabyimbye, bakajyayo ugasanga arakuvuye urakize. Rero naje kureba nsanga arizo sauna zigezweho, kuko za sauna nazo ziko bashyiramo ibintu inturusi, ahubwo iyo ntabwo wapfa kuyibona. Iyo ngiyo ntabwo wapfa kuyibona, urumva nyine. Urabizi yuko iyo haje tekinoloji hari ibintu baca nk'ibyo ngibyo bashobora kutabyemera, kubera baravuga bati isuku yabyo, isuku yabyo mo imbere ikorwa ite, kari ibyondo, kari iki, ugasanga nyine haje ibyo byose. Niyo mpamvu rero hano byinshi ibyatsi bino byaranacitse, ntabwo wapfa kubibona. Ese kuki byacitse buriya? Ko n'ubundi habaga hari nk'amashyamba y'ibiti, ko hari aho akiri, ariko ibyo bintu ntabwo bikiboneka. Icyo gihe ubutaka bwo guhinga bwari bukiri bunini, abagomba kubuhinga bakiri bakeya. Ubu abagomba guhinga ubutaka babaye benshi, ubutaka ntabwo buriyongera. Ikindi ahenshi barahubatse, hagiye inyubako, hari nk'imiti yabaga mu misozi, mu dusozi, kandi ntidutuweho abantu. Tubigiyemo neza byaba birebire. Hari udusimba twinshi, hari utunyamaswa twinshi twakwirakwizaga imbuto hirya no hino mu misozi na hehe. Urugero nk'inzuki, nk'inzuki nubwo zajya gutara ubuki, babyita ngo iki mu Kinyarwanda nyacyo? Si ugutara se? Zagiye guhova, zikazana utuntu ku maguru yatwo, tugatakara ahantu hariho nk'imbuto nkeya zigasigara ahantu, ibintu bikagenda bimera, zikamera, kubera ko hatahingwaga bikaba izi. Ariko ubu hari chemicals, basiga bahinga ibirayi, imboga, amashu, bagashyiramo produit chimique, des engrais chimiques. Hari n'ababihuza yuko na kuriya kuntu inka zarishaga ku misozi nazo hari ukuntu nazo ndabigeraho. Donc inzuki zajyaga gutara ubuki hakurya no hakuno, zagaruka zikaza ziri kunyangiza utuntu twasigaye kuri y'amaguru, donc zimeze nkaho ziri kubiba imbuto kwa. N'utundi tunyamaswa, n'inyoni, hari ubwo inyoni yagendanaga gashokora amashaka abiri, rimwe ihundo mu kanwa, ibigori gutyo. Hari udusimba twita utuyongwe, kayibura kazi, karamira ibigori bizima, aho kaneye ikigori kikamera, inka zabaga zagiye kugisha. Kera ubutaka bwari bugari. Baza kuvuga yuko n'abantu kera hari igihe bakoreshaga imisozi nta misarane bagiyemo. Ndacyari umwana, ibyo ntabwo mbizi,
ntabwo nigeze njya mu kibara babyitaga mu kibara sinumva se neza inurizi ndacyari umwanya ko ntabwo mbizi inka zikata amase hakamera imboga bita dodo ziryoshye cyane n'ubu ndazikumbuye ni gutyo niyo mpamvu ibintu byagiye byangirika niyo mpamvu ubu ngubu rero bajya barambaje ngo ubutaka nako ibyatsi ntabwo bikimera nuko bigenda haje aya mafumbire mvaruganda imiti batera hari ubwo bayitera ahantu mu murima hakagenda ibyatsi bitazongera kumera bigacika burundu ngayo nguko rero ngira ngo kanyuzemo byari imbanziriza kiganiro reka noneho twinjire mu kiganiro nyirizina uyu munsi rero muti twabateguriye iki murahishiwe hari impaka zikunze kuvuka cyane abantu bibaza bati abadiaspora kuki abadiaspora ngo bagaruka kujya gushaka abageni muri Afrika ni impaka ndende rero zikunze no rimwe na rimwe no guteza ibibazo ngira ngo mujya mubibona kuri social media ngo umusitari runaka ngo yavuye ngo muri Amerika ngo ageze mu Rwanda ngo umukobwa ngo amurya amafaranga ukumva ngo umukobwa uba muri Canada ngo yahaye umusitari runaka amafaranga umusitari yakenyereraho ngo ntibashakana cyangwa ukumva ngo hari umuntu wavanywe urugero i Kigali cyangwa Kampala cyangwa se i Goma ageze Canada akihagera ngo bahita batandukana ibyo bintu byose ugasanga ni ibintu bigenda biteza impaka ubundi kuki abo ba diaspora ubwabo badashakana ugasanga bashyizeho ikibazo uyu munsi rero turi kumwe na Louis nkuko ubushize yabibwiye reka iki kibazo natwe duse nkaho tukiganiraho afite imyaka myinshi kuturusha kuri ubu butaka ibyo ari byose hari amakuru menshi agiye afite tutaramenya Louis weho iyo wumvishe abantu barimo kuvuga kuri iki kuri mwebwe abo ba diaspora muri rusange abo bantu baba mu mahanga basubira inyuma bakajya gushaka abageni muri Afrika yego cyane cyane tuvuga ngo ni mu burasirazuba bwa Afrika ibihugu bya muri East Africa hariya no muri West hose ikibazo ni rusange no muri West ikibazo ni rusange ariko buri abantu muri West bo badusizemo buri aba Nigeria bo umuti bawukoze imbere aba Nigeria bo kubera ko bari bafite target ngira ngo nibyo bya bindi uwigeze gukomozaho mu kiganiro cyashize uvuga uti aba West Africa bo buriya hari ukuntu bafite uburyo buri wese afata ikiganza mu wundi buriya hari n'umuntu wazanaga mushiki we yamwise umugore kandi bo kubera ko baje Amerika nabo itarahumuka mu bijyanye na security yo gucekinga ibyangombwa hari uwazaga nkanjye nkaza nkahita nohereza pasiporo yanjye nawe ukayiziraho ibyo byarabaye mu myaka yashize ya mbere ngira ngo si ibanga abadogiteri aba Nigeria benshi n'abadogiteri hano hari aho ugera ugasanga aba Nigeria nibo bafite ibipangu bikomeye bihenze urumva rero aba Nigeria bo usanga n'abahinde n'abahinde aba Nigeria n'abahinde ubundi ubanza aribo bafite n'umubare mwinshi kurusha abanyamerika kavukire n'abasikamo nibo ba mbere tukabaza tuti ese ibi bintu koko ni ukuri niba ari ukuri ni iki kibitera wewe ubona ibi bintu bavuga ni ukuri urakoze watangiye uvuga ko ubyumva ntabwo mbizi ariko nanjye ndabyumva byumva kuri social media abagiye ku macano atandukanye bagiye gutanga ubuhamya bagiye kubivuga hari n'ubwo abantu nk'abajeni twicara tukabiganira kumva hari uwo byabayeho ni ikibazo ariko kubera Imana bizakemuka nawe uvuze ko ari ikibazo kandi kubera Imana bizakemuka ariko se ubu ubona byaba biterwa n'iki ubu sinzi ubwo aho nahera uvuze ko aba diaspora bakunda kujya gushaka hanze y'ibihugu batuyemo ubundi diaspora ntabwo ari Amerika gusa ni ukuba twaravuye muri Afrika tukajya mu bindi bihugu byo hanze y'ibyo tubamo byacu kavukire kuko ushobora no kuba uri muri Afrika ariko uri mu diaspora
yego nuko abantu batabyumva neza ngira ngo iyo uvuze yuko ubi Bugande ntabwo yumvamo yuko uri mu diaspora sinzi impamvu ngira ngo ni ka kantu ko kumva yuko ugiye i Burayi ugiye muri Amerika bitewe n'uko ibi bihugu byateye imbere ngira ngo bakumva yuko ari bwo ubaye mu diaspora ariko mu kuri igihe cyose utari mu gihugu kavukire uba uri mu diaspora. So nihuse rero navuga ku mpande nziza. Uruhande rwa mbere kuba umudiaspora agarura ubwenge ashira ubwenge ku gihe akaba yagiye gushaka wese wabo ni ibintu byiza cyane kabisa, kubera ko ari ubwo umuntu ava iwabo yagera mu kindi gihugu agasanga imico ye yahavuka niyaho yagiye gupagasa yagiye gukorera biratandukanye, bityo akabona atahabona umugeni agafata umwanzuro wo gusubira hehe iwabo kujya gushaka umugeni bahuje imico. Iyo ni impamvu ya mbere kandi ayishima ndanayikunda. Indi mpamvu ya kabiri, hari abantu bamenyanira kuri Facebook cyangwa ku mbuga nkoranyambaga Instagram, za X, Twitter n'ahandi hose, kubera ko yabonye asa n'uwaho akomoka, yabonye banavuga n'ururimi rumwe, bakabipanga kandi bakabirangiza bamenyaniye online. Hari ibindi bintu basigaye baravuga n'abapagani babivuga ariko ngo ntabwo ni ugutanga amapasi. Njyemenyereye abaranga umuranga rwose, umuntu akicara akavuga ati nk'inshuti yanjye iwacu cyangwa aho niza aho natuye hari umugeni mpazi, uwabahuza wabyemera, then mukabipanga ubukwe bugataha. Ni impamvu n'ingero nyinshi zituma abantu bahura, ariko impamvu nyamukuru nemera nanjye hari ubwo ugera ahantu hanze mu mahanga ugasanga imico yaho abageni bahari ugasanga pe nk'ubu nk'urugero nko muri Europe narahageze ariko ntabwo nahabaye, ntabwo nahatinze, mpora mpagenda ntabwo ndamenya imico yo muri Europe, ariko nka Canada na Amerika nimba ubanye n'umuzungukazi waho umusanze ubwo ubuzi ko ugomba kuzajya uteka ugakirininga ugakora everything, buri kimwe cyose ni inshingano zawe. Kandi iyo dukomoka aho tugeze ubu ngubu ni ugufatanya, bo rero ntabwo babyemera, bazi ko ari inshingano z'umugabo guteka. Abagabo muri kunyumva nurongora umuzungu uzaba witeguye guteka igikoni kikakubona. Wabajije ikibazo rero ngo kuki abantu bari gukunda kujya gushaka iyo baturutse. Impamvu nyamukuru numva umuntu aba akeneye kujya gushaka ko bahuje imico, bari kumvikana, bagomba gufatanya, baziranyeho se cyangwa bamenyanye mu buryo runaka. Aho muba muri se nta bantu muba muhuje imico baba bahari? Barahari, ariko uko umuntu agenda atinda ahantu niko agenda atora imico myiza cyangwa se mibi. Bivuze ngo abantu bari muri ibi bihugu byo hanze akenshi bitewe n'uburyo no kuhaba n'imico bagenda bahiga, usanga kwizerana hagati y'aba bantu bari baraturutse hamwe kuba kutakiri 100% kubijyanye n'imico n'imyifatire. Ariko ubundi nanjye nkagaruka nkabaza ngo ubundi ni ikibazo, kuki babibonamo ikibazo? Nanjye ko numva ngo ni ikibazo, ntabwo birambaho kamera, ariko icyizere cyaragabanutse. Ariko ntabwo ari muri domaine za relationship, no muri business icyizere cyaragabanutse. Ahantu hose muri minsi icyizere gisigaye cyaragabanutse, sirito nko mu bantu badasenga. Nyine njye nibaza kuki ubundi babibonamo ikibazo, kuko umuntu afite uburenganzira bwo gushaka umugeni cyangwa se umugeni, ubwo ndavuga byaba ari umukobwa iyo ashatse umuhungu biba ari umugeni, n'umuhungu iyo ashatse umukobwa biba ari umugeni. Niyo mpamvu ni ku mpande zombi, sindimo kwibanda ku bahungu gusa cyangwa ku bakobwa gusa, ni ku mpande zombi. Ubundi ni ikibazo kirimo kuba nasubira inyuma nkajya gushaka umuntu mu gihugu navuyemo cyangwa mu kindi byegeranye, mbese nkashaka umuntu utarahomba. Ni ikibazo kirimo? Hari ikibazo kirimo? Ntabwo ari ikibazo, ahubwo kuki tubyita ikibazo, kuki abantu babyita ikibazo? Njye nta kibazo mbibonamo, kubera ko kera bacaga umugani mu Kinyarwanda ngo igiti kigwira aho gihengamiye.
twese buri wese aba afite aho ahengamiye uko tureba amaso yacu atwereka byinshi kandi bitandukanye. ubu weho nk'ubu wakubaza nka Ruwi waba uhengamiye he rero? waba uhengamiye ubu ngubu aha ntabwo biranzamo, wenda ntabwo natangiye guhengama, ariko njye mpengamiye ku Mana. kare ikiganiro cy'ubushize nakubwiye ko ibintu byanjye byose ngereka Imana, aho inyerekeje nkajya aho ngaho. ubu izi saha navugaga wenda ku bijyanye no kuvuga ngo abo bantu baba ari abo bantu bagenda cyangwa se abashaka kuba bari kumwe, kuri abo bantu wahengamira mu ruhe ruhande? njye nahengamira mu bajya gusubira iyo bavuye bakajya gushaka yabafasha, baba abasore baba n'abakobwa, ariko bakajyayo ari uko hano byanze, kuko abantu hano bose ntabwo ari ko babaye babi, ntabwo ari ko bahindutse. Kameme abantu bari gukora ubukwe benshi cyane, kenshi cyane buri munsi, kandi baba hano bari hano bazi icyo gukora, bafite Imana, batangiritse, batagiye muri za nzira nyine nawe uzi zitari nziza. So tuzigiyemo bwakira bugaca. So hari ukuntu umuntu ava nko muri Afurika ari muzima, yasengaga ari zero, arukora mu mubiri we, cyitse nk'abakobwa. Abahungu bo ntabwo ndabavugaho cyane kuko ndabatinya, bantera n'amabuye, ariko abakobwa ko ntabwo ufite aho mpurira nabo, so bo bazavuga gusa birangire. Hari ukuntu umukobwa agira gutya akava nko muri Afurika akaza hano muri Amerika, yari umwana mwiza, yari umwana w'umutima, abantu bose bashima rwose, n'Imana imukunda, na famiye n'abafite bamukunda. Yamara kugera hano muri Amerika, hari ikiganiro nigeze kureba, ntabwo nkunda kuvuga abantu amazina tutari kumwe. Umugabo yavuye mu Rwanda atwaye umugore, bageze muri Europe, umugore amaze gukora ku mafaranga ibyumweru 2 gusa byonyine, umugore yahise hinduka. ubu ntabwo bari kumwe, yahise amwanga. Impamvu uri kwibanda ku bakobwa rero bakunda guhinduka, avuye muri Afurika ageze Canada, ageze mu Bufaransa, ageze he, agize account, agize konti, agize imodoka ye, agize amafaranga kuri konti, kugira ngo uzajye kumukonvenka umwumvishe, kugira ngo uzajye kumubwira ko ukeneye ko mubana, kugira ngo uzamushiture umwemeze, bisaba izindi mbaraga, ntabwo wapfa kumwishoboza nubwo atari bose. So wa mukobwa rero wagize imodoka ye, wagize amafaranga ye kuri konti, umva urumutegereje. Ubundi abakobwa bari twararika muri rusange bakagenda gakeya n'ibiki byose, ariko yagize amafaranga, yagize freedom, yagize kwigenga, feri ziracika. Nta bintu abagitinya, ntago abacubaha abatoya, ntago abacubaha abakuru, ntago abakigira gute tu, barakubita aratwika. So ubwo ahita ajya rero, ahita kubitana n'abakobwa bagenzi be bamutanze iyo yagiye, bagatangira kumwigisha, kumwereka umujyi. Ese wari wakundanaho n'umuzungu ngo wumve ukuntu biba bimeze? Ese wari uzi ko tujya dusohokera aha n'aha muri weekend? Yakundanye n'umuzungu, yagezeyo atangiye guhinduka. Yasohotse muri weekend n'abandi bakobwa bagenzi be, yageze muri babandi bafite ya mico itari myiza tudafite iri iwacu mu rugo tutazanigira. Ugasanga uko yagiye hinduka. None babasore babarekereje, bari gucunga, bari kureba umugeni bazatwara, bagasanga ejo yire mu muhanda yambaye gusa n'abazungu, bakamugwa gituma ari kunywa bya bintu batumura banyuze amazuru, ubundi bakamunyuraho imisatsi iri kugwa, hari inkweto, sakoshi, ari kubyina muzunga, yamwe yaba ari amayoga. Bora abakobwa bajya bakora agakungu bagatumirana muri weekend, bagakora ikigare, bagakubita amazi, bakubita byeri, kandi bamwe bari kuvuga cyane. Ni naha muri Amerika bibaho, nibyo bakora gusa. Umuntu uri kunywa ari kuvuga cyane, inzoga zimufata vuba, bari inkuru zahindi zahe, bari kunywa amayoga. So ugasanga ni ikibazo, yamitinze abakobwa bagenzi be, already basangiye, bamusindishije, batangiye kumuhindura, bagatangira no kugenda banamuvuga. So ubwo rero wa muhungu baturanye atangira kumubona, agatavuga ati wati tu, nzisubirira hehe iwacu. Ubwo nirukanse kamvuganira abakobwa, hari ubwo umukobwa ava hariya n'ubundi ari umwari w'imico myiza, ari umwari w'umutima. Umukobwa wese ugeze mu mahanga
abari ku isoko bamusamira hejuru tangira bite waturutse he witwa nde umeze neza ufite boyfriend ntabwo aba yakamenyeje ko kwimana nimero do telefone i Burayi abantu benshi ntabwo bisobanukiwe i Burayi igitsina gore i Burayi no muri Amerika igitsina gore iyo utanze nimero do telefone zawe mwabakobwa mu nyumve neza uba wemeye byose iyo utanze nimero do telefone zawe ukura mujya mu bukwe umusore wese agusaba nimero kazimu uba wemeye byose ushatse kuvuga se kuba umuntu yagusaba nimero de telefone se hano umudamu cyangwa umukobwa uhaye nimero de telefone umugabo cyangwa umusore ubwo aba yamukinguriye abamuhaye karibu byose aba yabyemeye ibyo azamubaza byose aba agomba kumekinga sure ko azabimukorera none se ubyanze nibyo byiza ndavuga uzimuhaye ariko ibindi ntubijyemo nta kibazo wazamukuzaho wazamusobanurira nyuma ariko akenshi uzabicunge neza hano hari imvugo abakobwa bakunda kugira I have boyfriend I'm married narashatse mfite umugabo cyangwa se ndi single mama cyangwa se ndi single daddy cyangwa se nta telefone mfite ariko wamukunze ubona yaza kuganiza bizavamo ubwo ndi kuvugira abakobwa akanimero agatanga ariko pana guha nimero ubonye wari wese abakobwa binana bakunze gushinja abasore ngo abasore binana barakirika cyane muri za mvugo z'ubu so turuze kukigeraho ariko ntuze kumbaza ibibazo ndi umurokore ubona urakijijwe ntuze kumbaza ibibazo bivuze kuzamo ibyo ntagitinyuka kuvuga ari ibyo utatinyuka ari ibyo wavuga ariko utangamo inama yego ubwo nayo nkiri ku ruhande rw'abakobwa utagiye mu biyobyabwenge utagiye mu gakungu hari ubwo aguma kuba ari umwari mutima agatangira gukundana akundana n'umuhungu wa mbere akamuhemukira umuhungu wa kabiri akamuhemukira uwa gatatu akamuhemukira kandi ubwo aba bose baba bamaze kumukorera ntabwo nabivuga baba baramujyanye mu ngeso zitari nziza bigatuma umukobwa atangira guhindura gucenjinga mind vuga abahungu bose yakundanye nabo baba bararyamanye ntabwo mbizi ntabwo nabihamye ariko nibura baba baramunyujije muri zo nzira n'ibiki byose yabagiriye icyizere bo bakamuhemukira so hanyuma ubwo umuhungu wa kane uzaza azahita amubonamo babihemu azahita amubonamo babandi bagize uti babanjije nkubwiza ukuri wenda bari buze kubyandika muri commentaire umukobwa wese umara Amerika Canada biriya bihugu byo hanze nubwo haba ari Buganda akamara imyaka 2 agafata wa gatatu atari yarongorwa kandi atari ku ntebe y'ishuri ari mu kazi yicaye abo bakobwa batari ku ishuri ariko bari mu kazi bicaye badafite abagabo bafite ikintu bita igikomere ku mutima gitebwo kijyo baba barabonye barakorera n'abahungu ubwo rero kugira ngo uzaje kumutereta ntabwo nzi icyo wakora kuko umugera imbere ugasanga bagutanzeho kera abatipe bamugezeyo baraje baramuhemukira basanga uragiye mukamutereta tibite n'ibikindi byose kakurebera ku ruhande unakwihorera tumwe ubwo rero niho hava kujya kuvuga umukobwa yagiye gushaka umugabo hehe muri Afurika ntabwo ari uko hano aba yabuze abagabo pe ntabwo ari uko ari abahungu bari hano baba badashoboye cyangwa se badashobotse cyangwa se ari babi donc ni imyitwarire ya bamwe bagenda bagahemukira abakobwa b'abandi abandi bazima bari innocent wagira bakakurebera mu ndorerwamo z'aba bandi uyu nawe araje agiye kunkora nk'ibyo kana kamaze iminsi ari kunkorera uyu nawe araje agiye kunkora nk'ibyo kana kagiye kunkorera bamubwira akagutega amatwi yaza kwihorera so ugasanga umukobwa yagiye gushaka umugabo mu gihugu yaturutsemo cyangwa se n'umuhungu yagiye gushaka umugabo hehe so mu gihugu yaturutsemo uruvuga ngo mviraho rimwe abahungu impamvu bajya gushaka mu bindi bihugu ntibashake aba diaspora baba mu bihugu bimwe hari amakuru baba barumvishe kuri abakobwa baturanye ari yandi maze kuvuga impamvu abakobwa bakunda kujya gushaka za Afurika nuko abahungu baba baturanye bari around bari ozaranture yabo babakeka ko bagiye kubahemukira nk'ibyo bagenzi babo babahemukiye agahita afata umwanzuro wo gutrustinga utari hafi ye akarubaka kandi Imana izagiha umugisha abantu banyura muri zo nzira
Imana izajye bagenda imbere ibahe n'umugisha turi ko umubare munini w'abantu bafite ibikomere byakira. Okay. Ngira ngo urasa nkaho ubisobanuye neza ku bijyanye n'impamvu zituma abadiaspora basubira inyuma bakajya gushaka aho baturutse. Ngira ngo ababyumva babyumve neza nyamuneka, niba Rubi hari icyo yibeshyemo wayishyira muri commentaire uvuga uti ngewe aha ntabwo twemeranya, ubyandike. Nawe yiteguye kuzagaruka akavuga ati ariko njye nabibonaga gutya nubwo uyu nguyu yabyanditse gutya. Aha ngira ngo icyo rero ni kimwe mu by'abantu bagiye bakunda. Hanyuma noneho uretse ibyo ngibyo bakunze kugenda bagarukaho, usanga noneho ubuhemu bujyanye no kurya amafaranga y'aba ba diaspora bwo buturukanye. Ni ku mpande zombi. Yego. Hari abahungu barya amafaranga y'abakobwa, hari n'abakobwa barya amafaranga y'abahungu. So ibyo ntabwo bizi, ni ubwa mbere mbyumvishe, ariko wenda ni kwa kundi ugenda kuri social media ugakuta n'umukobwa ntuzi wabo, ntuzi abayeho ate, ntuzi afite aragukunda se cyangwa se ntagukunda, umugize icyizere ako kanya, so kandi we nta gahunda afite yo kuzagukunda, ugahita ugira ute, ugahita umwohereza amafaranga abagomba kuyarya by the way kuko nawe ntagakuzi. Ahubwo uranyibukije, hari umuntu wese kuntera urwenya, buriya abahungu mujya ku mbuga nkoranyambaga mwitonde mbagira inama. Hari abahungu bagenzi banyu, hari abatipe bagenzi banyu bafite imbuga nkoranyambaga, agenda agapostinga abakobwa, gafata nk'umukobwa bakabipanga ati wowe nzajya nkupostinga kabisa, ugateretana nawe umukobwa kumbira guteretana n'igihungu kigenzi cyawe, cyangwa ugateretana wa mudamu kumbira guteretana n'ikigabo kigenzi cyawe. Wowe wavuga uti uyu munsi wagiye gusenga sheri, yego nyina agafoto akwerekoza agafoto yakenyeye neza y'umukobwa kandi ari umugabo mugenzi wawe muri kugira ute, ubwo agatangira akavuga ati ubwo rero ni naho bahera, ubwo ntangiye guha ibisubizo by'ukuntu bibana barirana amafaranga. Wowe urimo uracata n'umugabo mugenzi wawe yakweretse amafoto warashimye, ubuzuguru gutereta umukobwa cyangwa umudamu kumbi n'umugabo mugenzi wawe, nibwo rero atangira agahimba zanzira, sheri narwaye, brother bamwirukanye ku ishuri, twagize ibyago, kohereza amafaranga. Ubwo uzunguru kohereza umushera w'amafaranga kumbi ni ikigabo kigenzi cyawe kugute, sorry mari mbabare kwa mvuze ikigabo n'umugabo mugenzi wawe urimo kohereza amafaranga. Ubwo ni urugero rwa mbere abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, please mube careful. Ikoranabuhanga rigeze ngira ngo wakabaye, ngira ngo kuri ubu ngubu umuntu murimo guteretana wamuhamagara kabiri gatatu utarashyiraho video call. Haruka guha condition akakubwira ati so mba ndi mu bana, nta nabandi gusakuriza abana, cyangwa se mba ndi mu kazi, wabyumvishe, cyangwa se simbikunda, nimba mutazabishobora utazabyihanganira uzajya hano. Hakwiye ko abonye ari kuburiya ari icucya ari gutwika, ukavuga it's okay n'ubundi ko tuzabonana, tuzahora face to face, ntaco bintu ntwara. Agahita avuga ati ariko ubundi urashaka guceka, ubwo nimba utanyizeye ubwo tuzubaka urugo gute tutizereye, akagupita amasomo akagushushanya. N'abahanga bafite tekinike nyinshi, ashobora no gushaka nyir'ubwite kubera buryo ki runaka, inyungu ki afitemo runaka, ashobora no gushaka nyir'ubwite akavuga ati ejo nimugoroba saa hizi nzaba available kabisa, uzazi tugire gute. Mushiki we cyangwa se umuntu wakorana mu manyanga, ntabwo ari abagabo gusa bikora, n'abakobwa barabikora. N'abakobwa barabikora agapostinga abatipe bateruye, kafite umutipe wateruye agatereta umukobwa mugenzi we kabisa, ariko amafaranga akayabona. Umuntu akafite abasista bakavuga ati mbo ngiye ngiye computer, akazi kanjye nugo hacking abantu, nukuba abantu, nampamagara ndaguha telefone muvugane, ujye mu cyumba muvugane, nimurangiza umubwire ko muzongera kuvugana muri weekend, ubundi akazi ufite katagukwemera muri weekend akazaza mukavugana live, then ugasendinga $1,000, $3, 3, 4, 5, 6. Wamanuka Kigali wenda n'urugero, cyangwa Kampala cyangwa se Bujumbura, utunguranye ukurikira nimero ugasanga n'umusore mugenzi wawe mwavuganaga n'ibiki byose. So ntabwo nabisubiza 100% nkuko wabyifuzaga, nge nuko mbyumva kabisa.
ngiye kuvuga ibindi byo ntabyo nzi, ntabwo biba birambaho, ntabyo ndabona. noneho ubu ngubu dusa nkaho tugana ku musozo w'iki kiganiro se, wenda abantu bagiye babyumva uburyo ki abantu bagenda wenda rimwe na rimwe batakaza amafaranga yabo mu gihe bari bizeye yuko uwo muntu bakundana, ugasanga nyine ntabwo bigenze uko babyifuzaga. So kuri ubu ngubu noneho nk'inama watanga ku mpande zombi ni izihe? Ku mpande zombi inama ya mbere natanga, nagira inama abantu bakira amafaranga. Abantu b'aba diaspora ngiye kubavuganira, ngiye kubaburanira, n'ubundi utayohereje kuri ngo wayohereza ku bandi basanzwe. Urabizi abantu baba muri diaspora tugira umutima wo gufasha muri rusange, tudafite ikintu twitayeho. Dukunda gufasha abantu bababaye, dufasha imbabare, tugafasha imiryango, tugafasha inshuti zacu. Hari nawe nufata initiative. Hari umutipe duheze kuganira ambwira ati njye mfite abana b'imfubyi 5 nashatse ohazari ntarinzi, mba ngomba kubariza amadolari 50 buri kwezi. Sa amadolari 10 ku mwana, si 10,000 buri kwezi. Ni menshi. 12,500 aho bigeze neza. Ni menshi buri kwezi. Umwana akabazi ko azanywa amata y'10,000, amata 12,000 harimo agasabune nibura n'utuvuta two kwisiga n'agakati n'amata. Umuntu agakora afite icyo cyizere ko nubwo ashonje afite umuntu wenda nka nyuma y'iminsi 30 azarya cyangwa yarariho n'ibiki byose. Kandi uwo mutipe Imana nk'umugisha, abantu benshi tuzajye twiga gufasha, kuko ibyo tugwana nabyo, ibyo twirukanka byose tuzabisiga. So ubwo rero ntabwo navuga ngo dukora iki n'iki byose, n'ubundi dugushishikariza aba diaspora dukomeze kugira umuco wo gufasha, tutitaye ngo namuhaye amafaranga ugasanga ugiye ugasozi ngo namuhaye amafaranga ngo none yakoze ibi n'ibi. It's okay, nimba umukunda amuha amafaranga. Ariko ikibazo nanjye ngarutse aho ngaho ndabigeraho, nahereye muri rusange ndibuze kubigeraho. Kuri iki cyo kohereza abantu amafaranga rero, ndibaza ko twese nta muntu udafite famiye iri iwacu. Ubwo rero sinzi nimba wajya muri relationship n'umukobwa, icyumweru kigashira, 2, 3, 4, 5 bigashira, ukwezi kugashira, uriya muntu mwamenye uri hariya, niba utaramuhuza n'umwe mu banyamuryango, n'umwe mu mafamiliye yawe. Ubwo inama nagira abantu b'aba diaspora, nimba ufite umukobwa muri Afurika, nimba ufite umugore muri Afurika, reba ba brother bawe mukonegite, bagende basurane, baganire, bamenye ngo hari umuntu umeze gutya na gutya n'ibiki byose. Ibyo bintu bizakurinda gukomeza kohereza bya bisambo amafaranga. Kandi barayikeneye bayida we, abantu bikeneye amafaranga. Akandi nakongeraho, ndi kubona ndacyaburanira aba diaspora kuba twohereza amafaranga hariya, tubikora mu cyizere, kandi uri gupanga kuzubaka urugo ubikorera mu cyizere. So kuba rero abantu baduhemukira bakadutesha mpite mbageraho direct kabisa, tuzajye tuba abanyakuri. Nimba ugize amahirwe ukamenyana n'umuntu wo muri diaspora, mubwiza ukuri, mubwira uti ntabwo dukundana ariko kuba ngize amahirwe tukamenyana online nta kibazo. Mubwira uti please nagize akabazo muri famiye, nk'umuntu twinshuti online nta kintu wamfasha. Aba diaspora barabikora, aragufasha rwose, atitaye ngo muri kudetingana, atitaye ku bijyanye n'ibiki byose. Abantu b'inyangamugayo babimfura, kuko ibintu nka biriya birimo umuvumo ntacyo bimaze. Ubu ushobora kwiba umuntu $1,000, $10,000, urabirya nabirya nawe ntacyo bikumarira, ariko ejo Imana ikamukubira inshuro 1000, ukazamukenera yandi wamwibye utakiyafite, ahubwo noneho warugeze hahandi heza ho kugira ngo aguhe amafaranga menshi. So ntabwo ari byiza rero. Ntabwo nzi ngo bikunda kuba mu bihe bihugu, ariko bari nko mu Rwanda, abanyarwanda bizi ni inyangamugayo, nubwo atari bose kabisa. Kuba umuntu agira umutima wo kuba yaragiye mu mahanga, akazirikana ab'iwabo, akageza n'aho kohereza amafaranga kabisa, waranze ukanamuhemukira, ntabwo ari byiza kabisa. Abantu bazajya bubahana, bubahe n'abantu. Wari uri kuba diaspora? Yego. Ngaho garuka rero no ku batari aba diaspora. Abatari aba diaspora bakora iki? Ariko ubwo wari uri kuvuga ngo ubanje kuburanira aba diaspora. Yego. Bohereza amafaranga, abo bayoherereza se n'abavuzeho nibo ndi kuburemenga ngo babe inyangamugayo.
babinyangamugayo bavugisha ukuri umuntu niba ubona mutagikundanye umubwira uti ntabwo byavamo kuko urukundo ntabwo rugurwa ntabwo wabona amafaranga aguze urukundo wowe nimba ushonje ufite mu diaspora muvugana yarakubwiye ko akwikundira aba open umubwiza ukuri uti rero buriya nubwo tuvugana ntabwo bizavamo ariko ndashonje mfasha ibyo bintu aba diaspora bakunda mbene n'akabanga bakunda umuntu wabwiza ukuri ahubwo yanagufashiriza n'icyo ngicyo ahubwo yaguha n'andi menshi kurushaho ko wamubwije ukuri so tubimfura tubinyangamugayo rwose hatazavukaho ikintu cyo gutuma abantu batazagira bitazaba rusange ntabwo biragira ku mibare iri hejuru biracyari hasi ariko bitazaba rusange murakoze reka tubashimire rero ngira ngo iki ni ikiganiro ni naho tuganishije umusozo wacyo reka tubabwire ngo nyamuneka bantu murimo kugenda mugahura n'utubazo tujyanye no kohereza amafaranga abo mwakundanaga bikarangira mutakibanye amafaranga akaba yarariwe ngira ngo ni ibibazo byagiye bigaruka ngira ngo hari n'igihe tuzafata umwanya tukajya tugenda tubazanira témoignage zimwe ku ma social media aho byagiye biba ku bantu runaka n'icyo bagiye babivugaho ngira ngo bamaze kuba benshi cyane kandi akenshi urugamba rushozwa n'iki rushozwa n'abadiaspora rero ugasanga ibibazo bimaze kuvuka ugasanga rero batangiye kujya mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo barebe niba icyo kintu cyakemuka cyangwa se bakiranurwa reka mbashimire rero kuba mwakurikiye iki kiganiro share mwakoze subscribe comment mwakoze reka mbashimire kandi buri muntu uko arebye ikiganiro ujye ugerageza ucyohereza inshuti zawe nk'eshanu nurangiza ubabwira uti mukore subscribe namwe mukore share uzi ko umuntu umwe ashobora kugihererekanya ugasanga abantu ibihumbi nk'icumi bose bahise bakireba mu kanya bwanyu ndabashimiye rero ari nako mbabwira ngo mujye kuri Voice of Youth ni V-O na Y cyangwa se V na O na ya hanyuma TV hanyuma mukurikirane n'ibindi biganiro biriho reka mbashimire na bagenzi bacu bari i Kigali bakorera i Kigali turababwira ngo mu minsi iri imbere niko tuza kwagura network tubirimo neza ku mugabane w'i Burayi hari network dushaka kuhashinga ndetse ni mu bihugu by'abaturanyi kugira ngo twagure channel indimi zose aho umuntu yisanga mu rurimi aje yumva iki kiganiro bye bye ciao ciao ngenariye Peter Claver Rutayisire reka mbifuriza imigisha ituruka kuri Rurema. This is B2 TV show.